Umushanana Record. Inzozi zo mu nzara. Ibi ni iki cyungamiryango? Data wacu yo gapfusha nyambuye inkindi, angabije inkiko nkikijwe n'inkima. Uko ngenje uku bingize ikiburaburyo n'inkoko sinayitungira, angize imbwebwe ndabwerabwera nkamiye mu kitoze. Yiyatse amasano anjijije amasambu, amata yavanze n'amase ngo none umusinga nsome. Ndanze nacudike n'indaya, asibe kuyenda n'induru ndaha. Nafora icumu ryanjye ryagira mu ry'agace ryamucamo kabiri. Ayiwe mana y'abasinga, shira irororora nino, shira impumpa bawe turashize. Reka kugonagarika ibiganza, ugabire babakingisha kibando, usa nkaho waremye mu byondo, bagabire bugondo wenda bicane. Izi nzozi zanziye zanyeretse abana b'abaryankuna, mbona bakina no gukuna, mbona baceza umushayayo. Nabonye abari babo bikoreye ibisabo nk'ibitebo bajyanye igitarama, nabonye abato bose ari ibitambo, mbona batojwe bose ari ibituro, mbona inkangaza zisomwa n'inkone nsa, ndose abakecuru batakigira ibicuro, mbona abakungu badakenga n'abahanzi badahanga, ndose amahanga adahamba. Mbega inzozi zo mu nzara, ndose inka mu nkanda, mbona imburabure ku mbehe, mbona abadari bari kudahira bene imari, mbonye impigi zisenzanya n'imfizi, impuguke zibyaye impinja. Gusa mpumbije mbonye za mpirimbanyi zihetse impetso nsa, mbonye umudarahaye umudaho bene mudaraza, ndose ba bene ibigamba bagaragurika ibigarama. Yemwe mwe mubwiru mubwirane iby'izi nzozi zo mu nzara, ndose amabwabwa muyasangira n'ubwira bwinshi, ndose umuvanda wonsa nyina n'umutagara uvugira ingegera, ndose nabi, ndose ibibanza by'ubuganza byose babisanza nk'abarenzaho, ndose aya mayira abaye amararo by'amarabira n'aya mahoho abaye ibihomora, ndose inzara inzunguye inganzo, mbonye ba bana banywesha mu mbura ntarongoye, mbonye imbwa zikubiye mu bakannyi, inkuru ibaye iyindi yindi zisigaye zinakanuka, ndose ishishaje, ndose yambuka umuvumba, mbonye inkone yikoreye inkangara, none na nyiramakangaza ngo mutahe mutikure nk'ejo. Mana y'abasinga ntushobora ubukenga, njye sinkunenga wampetse nta n'impetso, na n'ubu ndemera urampatse. Ariko ndose abasinga banareka agatukura, inkuru ikarya inkunguzi, ndose umuhungu akugera umuhini, Mana ntushobora uhamagare kabwera, utumize inteko iterane, umutange n'ibwenge buke, nanatinda umutange mu giterane, ashorerane n'izindi ngumba, nako n'inka ndacitswe dawe. Ayiwe umutima urantorotse nsigaranye ibihaha, ntazi niba bimenyera ubundi buturi buntu zino. Ndose nabi nanone, mbonye abagabo bambaye amayombo na nkomba ari ubutayu, mbonye imvubu ziva mu muvumba n'abahungu bahurumba, ndose n'ingumba zitwita itumba, mbonye igitera kirwaye igitengu, ndota ububwa butarama, mbonye amacunda arera abagabo n'abagore bose buriye inzu, ndose inkuru inkuru umutima, mbonye abapfaga aribo bapfushije, mbona abazaga aribo bazima, ndabona ishya mu ishyano n'ishyari mu ishyo ry'ishyanga. Mbega inzozi zo mu nzara, mbega umutagara udafashe, ingoma ziyobowe n'ibihumurizo, muhumirize dushyingure ishakwe, icyama abahemuka bagatura nk'umusozi, umusanzu twababonera ukaba kubarimbura nk'imburaburyo. Ndose abadaraza bambaye amadarubindi mu ijoro, ayiwe ndota nijoro ari ibihuha, nsanga ari umugambi wo kugarika ibihumbi. Yewe gahungu mwe nimuravumbura gahunda aho mwatungiye agakaramu, ibyaha by'ibyohe byanyu bikorwa no kubungana agasambi, ukajya gusazira imusozi usenga, ubwo iyo ngeso yabikuwe na reka. Ndose nabi, mbonye kamegeri wo ku rutare, ariko urutare acuruza amase ngo niwo muti w'ubutindi, umusinga. Ndose nabi, ese ko bwa buguyi buvuzwa bugumba, inkumba binikije inkoko, ubwo bumara ni bwoko ki? Ibihozo by'ubuko bihogoza imivanda, ikirumbo murakimenyera ikirango. Ayiwe ndose nabi, ndose abenge dupfuye duhagaze, mbonye mboniga abanyitabisha ibirenge, uwizeye Imana azutse mu bazimu, ko ndose databuja amesera inkanda aho nibucya nyesura. Mbe Yohanita simbuka tumare urubanza nabanzwe, unaze tumare ikivi nibucya ndabambwa. Ndose unyambariye impungera zirarana, ndose mwana akamye none zararanye, wambwira ibya wa mwana Rujugira yise ndabarasa, niba koko agitunze n'agaheto cyangwa ahebeba nk'izindi zose. Mbe ntagengwa umbyare cyangwa urorere, ndose ishashi yirabura, mbonye n'abato bapfa ibitabo, mbonye abakuru bapfa inkuru batanditse, ndose ukugira neza kwawe kukugize umutware, gusa mu butwaye utware gake ntihaburamo ibihunyira. Niwibuka ibi uzampa umuriro cyangwa umbere umuranga, ntundangireho nibera umurambo, ingabe yangize ikirumbo. Umugabo ntari kurariye ikinyambi, antahirize cya kinyoni kinywa ntigihage. Mumenye n'ibi, nkuko ibanguriye inyambi ibyara ikigarama, ikigarama kibangura inyambo kibyara inkera kibumbiro, inkera kibumbiro ibanguriye inyambi ibyara imirizo, imirizo yabanguriye inyambi ikabyara ingegene, ingegene bashora kunyika inyambo nyayo. Bene amatwi atari matirano, muto umutwe musi y'umutima, na saka bakayaretse inyama n'inkuba ntizikikarakasa. Ese ubu ndahahamutse cyangwa ni umurengwe ndahaze? Oya, mbitewe n'izi nyagwa z'inzozi zo mu nzara. Ndose mwambaye ubusa bukababera, ndose ibihangano by'ibihararumba ariko mbibuze injyana. Ese ko amatwi ari mu rupfu atumva, aha amata ko ari mu rundi bigenda bite? Naho amabere ari mu rupfu yose, harya ni agaki kabungira kazakica? Naho mwagura injugu sinzambara injunga, nzahanura nubwo nahanutse. Ndose umutware zimutwaye mu menyo, abagore bagira amerwe. Ndose u Rwanda rutiteye urugera ku birenge, ibi ndabigirane. Ndose mama abyara nyina, n'injangwe yikiriza imbeba, ayiwe mbega itorero. Mvuye mu nama y'ingurube n'abasilamu, mvuye muri batisimu ya Rusuferi na Rurema. Ndose inzoga zitsinda abarokore mu rubanza, zashingiye ko zigwa neza, abandi bashinjwa kwironda. Ngiye mu misa ya papa na shehe, ngiye mu giterane cy'imbwa n'abantu. Ndose abagore b'abagaragu bambaye ubutega, b'abatware biteye ubushwange. Hinga ngire ngende, uyu ni umurishyo wa mbere w'ishako, ubutaha niwumva undi muzanyita umucunguzi. Ndose abangarwanda bose babaye ingumba, n'ingo zabo zibyiriye ingorane, no kwimenyera ingamba ari ingume. Aho gutanga gakondo mu maboko y'abagome, uzagondoza uwo mubisha umukuremo umutima udatekereza icebe ryamukamiwe. Nanone aho kuryarya bo ku kiryamo cyawe, uzavuga ukuri uko kuri, iteka ntikwica umutumirano. Nuzira ibyo tuzaguherekeza zinihira, urugunda rwakira icuragane, umurangi unirangira, kuko cyuma cy'ingabo zaba upfuye tunyuzwe. Ni Umushanana Record.